Babujije kuko nateka umugoroba, nahindutse bateka, bashyira ibiryo mu isorori nyine, mpita njya kuryama. Wari uzi ko yabimpaye, ukagira ngo uyu mutiba ujyamo iki? Uyu mutiba ujyamo ubusa. Nese ko nzi ko Ariko ubundi tantine Honore- yitonda. Honore. Karame. Sasa ntanzi niba nzamushobora pe. Ese umugabo uri guhakana ngo ntanamugaburiye, Wangaburiye. kandi umunsi ko natetse ngashyira ibiryo mu isorori mundeba, none siko nta ko ari mwe bana mfite hano? Ariko ubu koko iyi ngeso ari kwiga ubu muri kubona nzayishobora? Umva ikintu muhamagariye. Tekereza musaza wawe. Reka manze mubwire icyo muhamagariye. Reka ntuze, reka ntuze Ntuzongere umubwire. kuvoma, ntuzongere kumesa, buri kintu cyose. Nakuzaniye umukozi. Wihangane, nakuzaniye umukozi. Ako ngewe tantine, usibye ko ngewe ndende ibyo bintu, ngewe ndende natajya mbikunda byo gukora, ako ngewe tantine nibona ari mwiza, ngewe namwikundira. Wabonye ari mwiza? Ngewe namwikundiye maze. Kuko nari nsanzwe ndara adahari, n'ubu niko naraye. Neza, ntabwo ibyo ntabwo mbizi, ahubwo tantine Wabimenya ute? tuzamubaza, tumuganirize, twumve. Oya, njyewe oya. Ni agahantu tuzahabana. Ntabwo mbizi, ahubwo ngewe reka nze nijya mbere njya. Neze wangegerewe ko nawe uringegera, ko wumvise ngo afite abana tutazi umubare. Neze wasohotse ukajya gushaka n'ibyo uteka. Sakiri kare se? Haracyari kare koko. Waraye uriye, ngeze nariye. Umugabo, umuntu ubuze narya nkima umugabora, bibaho? Ntabwo bibaho. Ahubwo njyana si ni hehe hano? Ijyana. Haba agacucu. Ijyaneyo, ijyaneyo. Nijyaneyo akoze isheri kuri kunsiga gusa. Ibi ni ibi, uyu mugabora, uyu mugabo bizavamo. Zavamo se? Sheri, nta bizavamo. Ariko ubona ikinyoma kirarambagaza. Ariko sheri rwose nawe, ariko Oya, oya, igira hirya we nanjye. Nigire hirya? Ikinyoma kirarambagaza. Kumanza urebe n'ukuntu ariko mba meze. Nuko. Reba ukuntu nteye. Ntabwo mbyitayeho. Ntabwo ubyitayeho? Ntabwo mbyitayeho. Nta nubwo wowe ukeneye kumva No. ko wazanye umugore mwiza se? Nazanye umugore. Wari uje guhahira abana se? Yesu wanjye, gusa ibi ni ibiki noneho ra? Nanjye narongoye. Nawe ibaze umuntu usa nkanjye ku isi. Nanjye narongoye nyine. Ari ujya ubona. Nyine nanjye narongoye. Warongoye, warongoye. Ntabwo naraye nambaye ipantaro se? Waraye wambaye ipantaro? Nize nayivanyemo. Uyu munsi niba uri ikiremba uragira ngo nkore iki? Ahubwo ngewe ntegereje kubibaza abashiki bawe kugira ngo ngewe tube twararanye, urare mu myenda wayirayemo si mu buhe buryo ubundi? Umugabo Ahubwo utaguranye. oya. Ariko si ubundi reka nkubwire, nshimye kuri sheri wanjye, umuntu w'umugore akwiye kwambara gutya, umuntu utaranguriye n'agatenge, ubwo uri kumva ibyo Twarabipanze. uri Waje kumva ibyo bintu ari byo? twabipanze, waje twabipanze. Sheri, ukwiye kungurira igitenge, ni ukuri ntabwo ari imyambarire y'umudamu. Ntabwo waje twabipanze, ugomba no kubyigurira n'ibyo. Ngiye kubyigurira. Ugomba kubyigurira. Ariko ubwo no guteka hari uzajya witekera, no kwisasira ujye wisasira. Ubwo hano uri ivazi se? Ampaye nka data, ibi ni ibikira. Ariko ubona ibi bintu mbirimo. Ariko inaha mva inaha Ibi bintu mbirimo. Inaha niba hari mudugudu, mwe gushaka mudugudu iki kintu nkakimumenyesha. Ibyo nanze Ntabwo ibi n'ubundi ndi ibyo kubyumva. nanze n'ubundi biraje. Ibi Nambara bintu gutya mbirimo. ndi umuntu w'umugore w'umugabo. Ibi bintu ntabwo mbirimo. Wanga kungura igitenge, naje nambaye gutya. Nturutse i Kigali, none se ibyo mu cyaro n'i Kigali ukumva ari aho bihuriye? I Kigali nkwiriye kwambara uko mbonye, ariko mu Waje cyaro, icyaro ni icyaro, nkwiye kwambara nk'ababyeyi. Nyine ubwo waje uje. Naje nje pe, ukwiye kungura igitenge. Kandi uyu munsi we, uyu munsi si kuwa gatandatu? Uyu munsi turajya mu isoko. Ba bana numvishe uvuga. Abana? None se abana, umugore n'ubyara. Ubu mu gitondo urabetetana ubazana. None se iyo wemeye nyina uba wemeye n'abana. Nakwemereye he? Ko ari we wanyihambiyeho. Ubwo nakwihambiyeho? Wanyihambiyeho. Ako sheri, ntanakwihambiyeho. Aha. Sheri, ubundi Teka umudamu- nirire sha, teka Ah, nirire reka mvanaho njye kuzana- amagambo. Teka nshaka nirire ibyo mvanaho guteka. amagambo. Uko nzana ibyo guteka. Agaturu ngo uduturu tune. Uduturu tune nyine. None ngarahabuze. Imirimo yose ya hano niyo ugiye kuzajya ayikora. Aha, reka nze nshake umugabo ibyo guteka da, no mu kanya utanze. Imirimo yose. No mu kanya utansenda ngo hoshi hoshi. Ugomba kuzajya- Ariko iyi myambarire njye ntabwo nyishaka ku muntu w'umudamu mu cyaro. Ibi ngibi niba naturutse i Kigali nambaye gutya, ntabwo nshaka ngo no mu cyaro nambare gutya. Reka reka, uramenye. Shwi. Itegure. Yewe, reka nteke. Cyaza amaguru. Nikize n'amagufa. Biri no kumeneka. Sibi ni ibikira. Iwanyu ni mu misozi haranahinamye. Iwanyu ni hehe ho? Ewe, njye ni mu mujyi. Ni mu mujyi. Ni mu mujyi, ntisi si uhazi ntiwahabonye. Kuki utagumye mu mujyi se waza gukora iki? Aha, umugabo se sha nibwo yakujyana hehe ko wagenda? Jyana hehe? Ahubwo abantu mu mujyi muraho. Ewe, turaho nyine. Mwihambira. Ariko si nakwihambiye. Nageze hano guteze. Nagushaka. Wanshatse shari? Waje urahagera ati mwaramutse ati yego. Shari we, hari amavuta ahari? Amavuta yo gukora iki? Yo guteka. Wenda yo kwisiga wabona kazumbature. Reka da. Yewe ushaka ubona ashatse ubu nzarushobora. Ubu byose ubyipevere. Sibo mu mujyi se? N'indongora nitunge muri make. Ndongora nitunge. N'indongora nitunge. Ubwo nirongore. Wirongore? Yego gwishenye saba gihumeka ntago mbyumva ngewe. Ariko ngiye icyo nshaka cyo ni ukujya kungura igitenge abandi bindi nzajya njya guhingira 1000. Kagame yaravuze ngo ni ugukura amaboko mu mufuka. Nanjye ndayakuramo ariko icyo mfa ni ukungurira igitenge nta mugore ukwiye kwambara iyi myenda. Navuye i Kigali nambaye gutya. Nakubajije iyi pantaro reba nayivanyemo cyangwa nayirayemo. Ariko se ubundi ugira ngo ninde wabyemera iby'umugore n'umugabo byo mu buriri? Wowe wayirayemo se mu gitondo ukambara ninde wamigirwa? Ubwo wowe naraye nigunye. Ushatse ko byakutabikoze. Ahubwo ukuntu byari bimeze neza. Byari bimeze neza. Byari bimeze fresh. Nge nari nigunye. Wari wigunye? Urinde kwiguna se wabonye umugore nkanjye. Wiguna nkanjye. Nabonye umugore nkawe. Nkanjye nawe reba ariko. Nitegereze umanze urebe. Ntago ari sawa, ntago ari sawa. Ntago ibyo bintu ari sawa. Aha, reka njye ibyo guteka. Nuze yagiye. Aha. Nuze yagiye he? Ntago ibintu nazabivamo ngewe. Indese. Honorine. Honorine. Honorine nguriye hari. Honorine. Karame. Wayana. Aha. Aramutse uncle. Naramutse. Aramutse tantine. Uraho neza mama. Ni karibu. Wewe wariye? Ntabwo nariye kuko nangiye kwitegura ahantu nshaka kujya nanje gusaba uruhushya. Ngiye naburaye. Naburaye. Tuse waburaye kandi ku mugoroba twatetse. Mwatetse se mwabima? Nzi ngiye nanze ko tantine yakugaburiye kuko nateka ku mugoroba nahise bateka bashyira ibiryo mu isorori nyine ntajya kuryama. Wari uzi ko yabimpaye? Ukagira ngo uyu mutiba ujyamo iki? Uyu mutiba ujyamo ubusa? Nese ko nzi ko ubundi tantine yitonda. Honore, sasa nanze niba nzamushobora pe. Ese umugabo uri guhakana ngo ntanamugaburiye. Kandi umunsi ko natetse nkashyira ibiryo musorori mundeba. None siko nta ari mwe bana mfite hano. Ariko ubu koko iyi ngeso ari kwiga ubu muri kubona nzayishobora. Umva ikintu muhamagariye. Tekereza musaza wawe. Reka manze mubwire icyo muhamagariye. Reka ntuze, ntuzongere kuvoma, ntuzongere kumesa buri kintu cyose. Nakuzaniye umukozi. Wihangane nakuzaniye umukozi. Ako ngiye tantine sibye ko ngewe ndende ibyo bintu ngewe natajya mbikunda byo gukora. Ako ngiye tantine nabona ari mwiza ngiye namwikundira. Umunye ari mwiza. Ngiye namwikundiye maze. Kuko nari nsanzwe ndaradahari n'ubu niko naraye. Neza ntabwo ibyo ntabwo mbizi. Ahubwo tantine tuzamubaza tumuganirize twumve. Oya ngewe oya. Naga hantu tuzahabana. Ntabwo mbizi. Ahubwo ngewe reka nze nijya mbere. Neze wangegerewe ko nawe uringegera ko wumvise ngafite abana tutazi umubare iwabo ubu nabaza numva uzongera kurya. Abana? Uzongera kurya se? None se ko yambwiye ku mugoroba yambwiye ngo ni abana babiri gusa. Abo bana babiri. Ubwo babiri bose tuzajya tubahahira n'ingiye ubahahira. Ariko icya mbere ni uko akora. Akora se akora iki? Arakora nyine se baba yicaye. Yinjiza angahe? Ja anko nawe ntabwo ntabyishobora reka njya ndi kwitegura akajya kuzana undi nkomeze nitegura nigere nahize kwambara. Ni amafaranga wazanye. Nyine ni amafaranga wazanye. Amafaranga si yibi. Amafaranga witeguye gushagana n'amafaranga ufite. None se ubu ninjye wagakwiye gutunga amafaranga cyane wowe. Reba ikibazo gihari. Waje nta n'amafaranga. Reka abasore bubu mumeze mute. Muzakaba wanyakaga veni njye uramba menshi arenze veni. Kugira ngo ahubwo ni wowe ukwiye kuyaha waranyica gusa aho uzi kuda ukwiye nakubwiye dore ipantaro narayemo dore ngiyi ndacyayiryamyemo. Ikintu cyose ukwiye kukimenya. Ariko da reka wenda reka nkubwire ibintu ni urufatika. Yagiye kwitegura sinasabye uruhushya nawe. Ufatanya nande? Na sheri wanjye. Yagiye kwitegura ngende. Zana amafaranga. Zana amafaranga. Zana amafaranga. Ya mafaranga barababeshe mwana. Muzajya mukura amaboko mu mufuka mukore. Nanjye kuva muzazana ngo abagore ngo baha amafaranga wa. Ibi nibyo tugiye kurya. Ibi nibyo tugiye kurya. None kari byo wahasha uragira ngo ibi nago mbiri. Aha. Ibi nago ndi. Abana banjye barabirya dore ngo ngiye guhindura ngiye kurya neza. Urumva? Haha inyama. Ugiye kurya inkoko. Uragura inyama. Urya kabenzi. Naho ngiye ibi bintu naye nubirya urabura igihe. Ariko ngereka nze nkubwire. Mama yarapfuye, papa yarapfuye, n'umusaza wacu dusigaranye none tubanye na tante nakuza adufasha imirimo uri kwirigura mutu. Tantine si biki? Yeah, ibyo ntabwo mwita Nyirakijege yitwaga Nyirakijege. Ni tantine. Yitwaga Nyirakijege. Tante hata kora. Icyo nzi cyo urayazana. Ntabwo ibyo mbirya. Urabirya. Ntabwo mbirya. Urabirya ye. Enda. Ntabwo ndi bubirya. Ndabiteka neza urabirya. Ibyo mbirya. Abandi bifuza. Zana amafaranga tujye kugura. Abandi ahubwo twiye kigara amateke nanayo tugira ahubwo yewe.